Shalom shalom, Yesu ashimwe. Ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye Mame Benezer. Karibu dusenge. Reka dusome Zaburi ya 87, umurongo wa 2 kugera ku wa 3. Haravuga ngo: "Uwiteka akunda amarembo y'i Siyoni, akayarutisha ubuturo bwose bwa Yakobo. Wa rurembo rw'Imana we, uvugwaho iby'icyubahiro." Amen. Uwiteka akunda amarembo y'i Siyoni, akayarutisha ubuturo bwose bwa Yakobo. Wa rurembo rw'Imana we, uvugwaho iby'icyubahiro. Amen. Iki gitondo ndagira ngo dusengere ingo zacu. Uyu munsi ni kuwa gatanu, ubishoboye asenge mu cyumba cy'amasengesho. Twebwe iwacu turasenga, dusenge, ariko icyifuzo gihari n'ibindi byifuzo turabisengera, n'ibyo dufite ubwacu no gushima Imana. Ariko icyifuzo tuzindukanye twese ni ugusengera ingo. Ingo muri zinduka mu gitondo, musengere ingo, usengere ingo. Niba nubwo uri umusiribateri, sengera urugo uzubaka ejo hawe hazaza, utangire urusengere hakiri kare. Ntuzarusengera wararugezemo, ahubwo ubu ngubu ukiri umusiribateri nicyo gihe cyiza cyo gusenga. Usengere uwo muzubakana, ubwire Imana ngo: "Mana, ibi ngibi nifuza ibi." Imana turadepoza nka data, nayo igakora igikwiriye kidufitiye umumaro. Utangire ubisenge, nawe wisengere ubwawe, kugira ngo uzabe umukobwa mwiza w'Imana, cyangwa se uzabe umugore mwiza ukwiriye ushimwa n'Imana. Dusenga kare, ntabwo dusenga twageze iyo tujya, ibyo ntibishoboka. Kuko ugomba gusanga ugomba kujya ahantu warahasengeye, waratambitsemo amaraso ya Yesu, waratambitsemo umusaraba, waratambitsemo quelque chose mu isi y'umwuka. Hari icyo, hari ijambo watuye, hari ibyo wavuze, hari proclamation, hari icyo watuyeyo. Ko wowe nutajya ibikora, Satani we ntabwo asinziriye, azabigukora, azagira ibyo ashyiramo ahatereka, hasigaye ugenda urwungana na za dodani. Ariko usenze hakiri kare, hari byinshi uzaba ukijije. Imana ishimwe. Abafite ingo namwe rero murisengera kugira ngo mugumye kuba abagabo, abagore Imana ishima mu gihe gisa nk'iki, kandi no gusengera ingo kugira ngo umuryango Imana ishaka, umuryango mwiza, thème niyo dufite, urugo rwiza, umuryango mwiza. Imana igumye ishyireho ingo nziza, ingo zacu Yesu yubatse zibe nziza, abagabo babe beza, abagore babe beza, abana babe beza. Imana igenda izana impinduka. Ibibazo birimo cyangwa se za dodani turi kugenda ducamo, Imana yo mu ijuru itabare. Ni uyu munsi ubwire Yesu. Niba uri umumama wubatse, ibibazo uri kubona ubibwire Yesu. Niba uri umugore uri umupapa wubatse, ubwire Yesu ibyo uri gucamo. Imana itugirire neza. Aracyari wa Yesu wa wundi wakoze cya gihe, n'uyu munsi aracyakora. Wa wundi wagiye kwa Lazaro, n'uyu munsi yagera mu ngo zacu akagira ibyo azuye, akagira ibyo ahinduye. Kandi ikindi n'igicaniro cy'amasengesho mu ngo zacu kikagumya kikaka. Izina rya Data wa twese rigahabwa icyubahiro. Reka dushimire Imana itubyukije, iduhaye guhumeka ku buntu, iduhaye umwuka ku buntu, kuvuga ku buntu. Hanyuma kandi ikindi, twihane, turihanira ingo. Wihanire urwo rugo, wihanire imwe mu museribateri, wihane ibyaha byo mu museribateri bwawe. Niba waragiye urya iby'abandi cyangwa ukababeshya za je t'aime, ibyo byose ubyihane. Ni igihe cyiza cyo kwihana. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Hanyuma duhereze Yesu umunsi wacu, wubemo ubuntu bwose bw'uyu munsi. Butugereho, budukorere mu izina rya Yesu Kirisito. Haleluya. Reka nsubire muri ijambo twasomye. Uwiteka akunda amarembo y'Isiyoni, bivuga ngo Uwiteka akunda ingo zacu, arazikunda, azifitiye ibyiza, azishakira ibyiza, akazirutisha ubuturo bwose bw'Abayakobo. Urugo ni Imana yaruremye, nta wundi muntu wigeze ukora urugo ngo avuge ngo urugo ngo ni rube. Reka, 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 reka. Imana niyo yarebye, ihuza ba bantu babiri, ibashyira hamwe kandi baha umugisha, barororoka, iranabororotsa, barororoka. Ni Imana yagiye ibikora. Uko wavutse kose, Imana igufiteho umugambi. Waba waruvukiye hehe, Imana igufiteho umugambi. Kuba yaremeye gusa kugera ku isi, hari icyo yaturemeye, hari icyo yakuremeye. Wa rurembo rw'Imana we, uvugwaho iby'icyubahiro. Ingo zacu zizemo icyubahiro cy'Imana, zibonekemo icyubahiro. Icyo cyubahiro kandi kivugwe, kiboneke. Ntago nibyo koko wagiye ubona ingo mbi, ubona ibibi, ariko ibuka ko harimo n'ibyiza, harimo uburyohe bwo mu rugo burahari. Hari ibintu Imana yagarura mu rugo rwawe, rukongera rukaryoha, rukamererwa neza. Karibu dusenga Imana. Mana, turagushimiye we waremye ingo, turagushimiye Mana we washyizeho ingo, turagushimiye. Hareruya, turagushimiye. Natwe uradukunda, dufitiye ibyiza, hari ibyiza byinshi wasizeho, nushimwe. Tugushimiye kuramuka, tugushimiye umunsi, tugushimiye ko utubeshejeho, uduhaye kubaho, guhumeka ku buntu, duhaye uyu munsi ku buntu, nushimwe. Iyo uvuze ngo umuntu abeho, abaho. Wavuga ngo birangire nyine, bikarangira, kuko uri Imana itegeka byose, n'ibihe by'umuntu ndetse n'imyaka wasizeho, ibyo byose urabitegeka. Mwami, tuguhaye icyubahiro kubw'ineza utugiriye, ineza uduhaye, izina ryawe nirishimwe. Ndasenze Mwami kugira ngo wongere uganze, ndasenze Mwami kugira ngo utegeke, ndasenze Mwami bitava kuri wowe biveho, ndasenze Mwami wongere ugirire neza ingo zacu. Witeka, haguruka, haguruka. Tuzi ko ukunda urugo, tuzi ko urugo rurutisha ikindi kintu cyose. Haleluya. Urugo, urugo, Mwami, girira neza ingo watwubakiye, ingo watwubatseho, gira neza Yesu. Ongera uhaguruke, ugira icyo urema, ugira icyo ukora. Ngo turazishinganishije amaraso yawe Yesu. Haleluya. Abagabo turabashinganishije bubatse, abagore bubatse turabashinganishije, abana bari muri izo ngo turabashinganishije, urugo rurimo umugore n'umugabo, Mwami, amaraso yawe arinde ingo. Abagabo bari kumwe n'abana, amaraso yawe abarinde. Ba mama bari kumwe n'abana gusa, amaraso yawe abarinde. Abana bari bonyine bibana muri izo ngo, amaraso yawe Yesu abarinde. Ubuntu bwawe Mwami bugaruka mu ngo, bugaruka n'ingo. Mwami, garuka ku ngo, ingo zacu ongera uzihagarareho, ugira ubuntu bwinshi cyane. Wa rurembo rw'Imana we, uvugwaho icyubahiro, twatuye Mwami ibyiza ku ngo. Reka ingo zumvikanweho ibyiza, ingo zivugweho ibyiza, ingo zigaragaremo ibyiza, amahoro mu ngo, imigisha mu ngo. Ni wowe utanga umugisha, ngo nuko urema umugabo n'umugore, ubaha umugisha, umugisha w'ingo. Mwami, umugisha ingo zacu. Twatuye umugisha ku ngo, twatuye umugisha, umugisha utanga umwe uva mu ijuru uhereza urugo. Mwami, uyimanurire mu ngo zacu, mu bana bacu, mwabo twubakanye, mu izina rya Yesu. Icyubahiro kibi cyawe Mwami. Yo Mana, turasenze ugirire imbabazi ngo Mwami, ibyaha byo mu ngo ubihanagurwe n'amaraso yawe Yesu. Turiyuhagiye mu maraso yawe, imbabazi zawe zitubonekeho. Icyasha cyose cyari kiri kuri buri muntu wese uri gusenga mu gitondo muri uyu mwanya, ugihanagure. Icyaha, abavuye mu masezerano, abataye inshingano, ibyo byose Mwami, amaraso ya Yesu abyoze. Wongere ugarukane imitima y'abantu, wongere usubiranye abantu hamwe Mana, wongere ufatanye imitima, wongere ugire neza Mwami, abantu bababarirane, abantu bakundane, suka urukundo mu ngo mu izina rya Yesu. Ingo zateranye uyu munsi ndazisengeye, tanga amahoro, tanga umunezero, tanga ibyishimo. Hari uburyohe bwo mu ngo, manura uburyohe bwo mu ngo, abantu barushaho kuryoherwa no kugubwa neza. Mwami, uyu munsi turawuguhaye Mana, wumve gusenga kwa buri wese, uha umugisha buri wese mu izina rya Yesu Kirisito. Tanga amahoro, ugire neza Papa, gitare cyacu ni wubahwe. Turagushimiye byiringiro byacu, ubuntu bw'uyu munsi wazanyemo kugirirwa neza Mwami, ngo Uwiteka akunda amarembo. Twumva urukundo rwawe mu izina rya Yesu, turwumve. Buri muntu wese wateranye yumva urukundo rwawe, yumva ubudahemuka bwawe Mwami Yesu, ngo urutishe ubuturo bwose bwa Yakobo. Hareruya. Ugira ibyo uturutisha, Mwami, ugira ibyo uturutisha aho twari dusuzuguriwe, ugira ibyo uturutisha mu izina rya Yesu Kirisito. Hareruya. Turasenze, Mwami, ngo duhe iby'igiciro. Twari dufite ibigayitse, ibisuzuguritse, twacaga ahantu hagayitse, hasuzuguritse. Utwubahishe, ushyireho icyubahiro. Ingororano z'umukiranutsi ni icyubahiro, ubukire n'ubugingo. Utwubahishe, Mana, handi tutagaragaraga, ubu twubahishe. Dusabye kubahishwa nawe uyu munsi, kuko ubu buntu wabumanuye muri iri jambo. Utwubahishe, umuntu wese wateranye umwubahishe, uduha umugisha, utugirire neza, uturebe neza, kandi gusenga kwacu uyu munsi kukubera umubavu guhumurira neza. Ngaho ganza, Mwami, tegeka, byose birakumvira. Ni mu izina rya Yesu Kirisito, amen, amen. Shalom. Imana yongere isuke icyubahiro mu ngo, yubahishe ingo. Amen.